Okay, so noneho dusubire home gatoya. Ibyo kuri home byose nabirangije, ndakeka yuko nayo nayirangije. So usibye hano kuri about us, about us naho ushaka text ya about us nyine ugashiramo nyine. Okay, reka nsimbuzemo ikintu muri about us, muri about us ntayifunguye hano, kanyifungure about us. Ngiye niyi icyo tugiye gukora, ngiye kuvuga yuko iri under constructed. Okay, cyangwa waba ufite nyine about us aho wayikura wayishiraho. Okay, reka nshireho coming soon. Coming soon. Okay, then save. Okay, noneho ubu website yacu turayirangije kuyeditinga, nta kindi dusigaje. Ubu rero ikikurikiyeho ni ukuyihostinga ku buryo watanga domaine yawe. Okay, noneho iyi ntago nyikeneye. Okay, ni ntago nyikeneye cyane. Okay, reka nshireho Google. Okay, nsanzwe mfite domaine yo nkoresha. Okay, reka nyishiremo skylight radio station.tk. noneho dore uri kureba yuko nta kintu kirimo, bari kumbwira hiya rero ni indi ntuza nari ndi kugeragezamo ya form nyine. Sorry. Okay, noneho turakoresha Mozilla, FileZilla. Okay, so tujye muri ntuza yacu tuyifungure. Ubu mfunguye ntuza yanjye, server yanjye. Okay, noneho njye muri public. Dore birimo ni ibi byo nari nashizemo. Ibi rero birimo ngiye kubivanamo, gire delete. Okay, noneho ikigiye gukurikira, ngiye gushiramo website yanjye, amafayilo ya website yanjye. Okay, mbere ya byose reka kamanze ndebe ibyo nkeneye n'ibyo ntakeneye. Aya mafoto ntayo nkeneye, reka mbe nyashize. Okay, reka mbe nkoze indi folder. Okay, noneho nyashiremo nibe mbishiremo. Okay, ngireho open new window. Okay, noneho njye no muri foto ndeba amafoto ntakeneye ntakoresheje. Aya yose uko atondetse aha. Ni ukwitonda ukareba neza utavanamo ayo wakoresheje, kuko uyavanyemo byakugora cyane. Okay, niyi ntayo nakoresheje. Ni ukugira bitantwara umwanya muremure ndi kwa uploadinga, kuko bisaba connection nyine. Niyi ntayo nakoresheje. N'aya ma button player ntayo nakoresheje. Okay, iyi ntayo nakoresheje nayo.
n'iyi ntayo nakoresheje. Okay. N'iyi ntago nagikoresheje, narangije ibyayo. N'iyi ni ukugira ntituza kuhapulodinga bitworohere vuba vuba. Sorry. Kugira back bihita byigarura. Nari mbivanyemo, iyi ntayo nakoresheje. N'iyi hari amafoto ndi kuvanamo, igomba kugumamo, ikavamo. Ndeba okay. Aha, nibi ndakeka ko nibi. N'iyi nayikuyeho. Okay, nayo. Noneho reka dufungure noza yacu turebe ukuntu imeze, ko byakunze. Ndayifungura hano, index yayo. Okay, turebe nimba hari ifoto yo twabuzemo. Coming soon. Okay. Gallery nicyo cyaba ikibazo, kabuzemo ifoto nayo arimo naho. Okay. Ndabona byose birimo. Noneho ikurikiye ubu ni uguhostinga website yacu. Okay, reka tuhostinge noneho. Noneho iyi folder niyo nakoresheje, nigirimo by'amafoto yose. So ntayo turashiramo yo. Ngiye kumanza gushiramo aya mafile, aya yose shiremo. None kutegereze imanze. Okay, ararangiye. Ngiye kuri folder zacu, ndamanza iyi ya CSS. Okay, yagezemo. Njye muri ya font nyishiremo. Bikora uko birebera hano neza. Okay, noneho njye muri JavaScript. Okay, nazo zirarangiye. Noneho isigaye ni iyi y'amafoto. Bitewe yuko amafoto ari menshi, okay, nayo reka nyitereremo. Amafoto yo araza gutindaho gatoya kuko harimo amafoto afitemo ya megabyte imwe, ebyiri n'eshatu zirimo. Niyo mpamvu byaba byiza ukoresheje ifoto nyine ifite megabyte ntoya, kuko ijyaho byihuse no kuyisoma. Okay, birarangiye. Noneho iyi ntabwo nkiyikeneye, keretse nshaka ko aricyo na updatinzemo, nagaruka hano ndayifunga. Niba mbifunge, noneho mfungure browser.
njye kuri sky right. Okay, yemeze. Tara. Hey. Sibonye cyose urabona biri gufunguka. Okay. Kwitegereza kanatsi karodinga neza, ibyo imaze kurodinga irangije amafoto yose agaragara neza nta kibazo. Okay. Ugeze next. Bya bindi nababwiye yuko wakagombye gukoresha, byaba byiza ukoresheje amafoto matoya, byagufasha udakoresheje amanini. Ariko icyo nashaka kubereka ni ukuntu wayediting, ukuntu wayihostinga. Mfite domaine yanjye aho ariho hose wayafungurira. So ariko domaine nakoresheje ni yanjye, nyikoresha mu rwego rwo kwiga. So anytime ushobora kuyifungura ugasanga hari ibindi biriho, ntabwo ari ibi biriho. Okay, so